ubwa mbere dufite intego muri Zimbabwe kuyagura igashinga imizi kandi rwose ni ibintu bigaragara ko Imana iri kugenda ibikora igakwira mbese hose kuko kandi ni ibintu namaze kubona ko bishoboka uko uyu murimo w'Imana ubundi ugora iyo wanze kuwukora ugora iyo wanze kuwukora ariko iyo wemeye kuwukora ubundi wijyanamo mbese amfete uyo wanze kuwukora ni wowe uri kubangamira Imana. Yeah, exactly. Nubu nabwo urugero ku midugudu dufite ufunguye umwaka ushize dufunguye imidugudu ibiri icyarimwe umwaka ushize ariko mubwiye igitangaza cy'uburyo umudugudu wa kabiri wafungutsemo byagutangaza niwowe tubona ko ibintu byo gukorera Imana bigora iyo umuntu yanze gukora. Niwa ngo twatangiye umudugudu yamaze gusenga Imana numva ko tugomba kujya gukora umurimo w'Imana airport hano mu karere kitwa airport maze gusenga Imana numva rwose nyiwe n'umwuka w'Imana ko tugomba kwigihari icyo niwa ngo twaragiye turafungura tumaze kugura uwo mudugudu numva rwose hari amaze nk'amezi nkagira muri atatu nk'ane cyangwa atanu haci iminsi haza kubyara umubyeyi umwe tujya kumwemera bivuga gutuma ryacu ubundi itorero ryacu ni itorero ryo gufashanya gufasha ibibazo by'abakristo kumenya umukristo ufite ikibazo tukamusura tukamuganiriza tukamutera intege ukeneye gufashwa tukamufasha akitabwaho turabishyira muri ruhuka mbese muri ruhuka bihuye na ruhuka rero gufasha umuntu wari urushye abona ko nta byiringiro afite byo kubaho yajya kubona akabona atabawe n'umuntu atarazi atazi n'aho aturutse atazi ukuntu bigenda nk'umusamariya mbese waho ndiwo muri bibiliya uwo mubyeyi tumusuye yaje kudukorera ikintu cyabaye n'icya wa mubyeyi Yesu yasuye hari isamariya hari wari uvuze n'ubundi wangu wa mudamu yagiye gusura nyina w'iyo mu kandi karere agezeyo aza kumubwira message y'ubutumwa bw'itoro ryacu ya Vision Pentecost iri gukora muri ako karere ifite n'ahantu itwa Greenwood twari twatangira uyu murimo uri epoete nini cyane yose ni epoete epoete n'ahantu hanini cyane ahantu hanini cyane mbese ni akarere kanini kandi karimo ubona abantu rwose wafata ko bafite ibibazo ngira ngo ejo warakurikiye wa muvuga butumwa twari dufite ejo rero hano umutegetsi umupasi hano umutegetsi umuze ko avuga ati ndi umuntu ame man of authority ati ibi mbonye ambaje kubona bigeze no kwa ministry akamenya ko Vision Pentecost yageze epoete ko epoete abantu bari guhinduka mu buryo budasanzwe ariko mwamo nawe n'umuntu w'umutegetsi abonye abantu bari baturutse epueti mbese abonye ukuntu bari guhimbaza Imana bari kuramya Imana azi n'ukuntu ako karere ka epueti kameze byamubonye ko byamukoze ku mutima byamukoze ku mutima mu buryo butangaje urabibonye ni ukuba rero ngo wa mubyeyi abwiye umwana ati noneho nzaza kugusura neza gusura nanjye uzanjyane ngereke iryo torero aza kuza kusura umwana we aza kumuzana ku rusengero aje kumusura aje kudusura ku rusengero ari by'ukuntu abakristo bakundana ari by'ukuntu akoze Imana bake bakunda abakristo wa mudamu yaje kugera mu karere k'iwabo aravuga ati nabonye itorero ntarabona muri Zimbabwe nabonye itorero rifite urukundo abakozi b'Imana abakristo bakundana mu buryo butangaje uti cyakurikiye ni kirebe ba wa mubyeyi yahise agenda amobilize abwiriza ubutumwa abantu muri ako karere ababwira gusa iby'iryo torero mbese uko yabonye itorero byonyine uko yabonye itorero byonyine yarabitwaye abigeza muri abantu mu karere nabo rero baravuga ati ntabwo ku butumwa bwa bakuru ntabwo tubasha kubyihanganira ugomba kuzatujyana ukatugeza tukajya kwirebera niyo mpamvu nayihuje na bya bindi bya Yesu niwe wamusamariya ubona wa musamariya akazi hariya kugisima kwiriba uko yazamutse nawe akaza akavuga ati nimuze murebe nahuye n'umuhanuzi ngo ku cyumweru cyakurikiye yazanye abantu batari munsi ya batanu ari umwe
baje kureba basubiyeyo batanu umwe wese afite abantu yabwiye nabo batari bakeye icyumweru cyakurikiye haje abantu barenga 10 baba nabo baragenda babwira abandi ubwo umupasteri twe twafite nibwo yaje ambwira ati mushumba umurimo wadukomeranye abantu bariho barava mu kandi karere rwose ni benshi kandi biragaragara ko bakeneye transport kuko ni hari ni kure cyane n'ahantu bakora urugendo rw'amasaha arenga 3 n'amaguru ubwo icyo twakoze nk'itoro twabanje no kubasupportinga imodoka tuba makomba 2 akajya gutwara aba bakristo kugira ngo abegere akabazana ku rusengero akabasubizayo okay twohereje imodoka noneho abakristo rero babaje ari benshi cyane Besimwe inarwa kuba twabishira ibyo tubona zera birayinaniwe noneho bagiye kunyaka gato ndabwira nti no atansiye ntabwo ari cyo twahamagara Yesu yaravuze ngo ni mugende ntabwo yavuze ngo ni mubaza aha ntabwo yavuze ngo ni mubaza gende mu basanga ubwo ngo ni mugende mu basanga okay ubwo cyase gikorwa niki na Yesu bavuga nti wowe pastori kituzamukugeye hari hari ya urundaje mpe ntibere bariya wasange basange iyo bari hari iyo bari aho ngaho handi ndaje twashaki undi twashira cyangwa nayo ndaza mpe ntibere mu gihe gitoya aho hantu kandi icyagutangaza ubwo nta rusiye twa dufite twa turabajyanamo kwa ari kujya twashatse urugo rumwe muri aba Kristo bateranirayo ariko mu gihe gitoya umurimo wese wabuka arakomera ubu twabonye urusengero bafite abantu basengera pastor mwabonye urusengero ubwo niwo ngo umwaka umwe yes mwavunye imidugudu ibiri iravuka yes none umudugudu umwe ubu ufite urusengero yes twaza tugura ikibanza twagize amahirwe niyo ngo uyu murimo w'Imana ugorana iyo wanze kuwukora iyo haje mu disobedience yo gutemera kugenda yo gutemera kugenda ngo wumvire Ngo tumaze kumvira tukagenda mu gihe twari gushaka ahantu basengera abakristo Imana yise isha yimura umuntu muri ako karere aho ngaho warufite inzu nziza n'ikibaza cyiza ayishyira ku isoko inzu yiwe inzu tuba turayibonye kuko Imana duhafite aratubati hari inzu igurishwa none bite ndavuga nti amafaranga nubwo ntawe mfite ariko data afite amafaranga ndavuga nti inzu turayigura mu izina rya Yesu nubuhamya burebure ariko yonzwe twese tuyigura ubu twarayishyuye ikibanza n'inzu n'iby'itorero basengera ahantu habo turi bakeya bose turabwira ngo mu izina rya Yesu do bafite ahantu basengera habo bafite itorero ubwo rero karagaciyemo gatorero yo nkwereka kwaguka ku itorero muri misiyo dufite kugira ngo nkwereke yuko ari ibintu byoroshye kwagura itorero rero ngo nkuko navugaga ubwo ngarutse ku kibazo cyanyu ni nkihuteho dufite gahunda yo kubona umwaka utaha muri Zimbabwe tugomba kuhugura imidugudu nibura itari munsi y'itatu muri Zimbabwe ya muri Zimbabwe gusa no dufite gahunda ko nibura imidugudu itatu tugomba kuyugura dufite misiyo yo kuba twazajya kugura umudugudu kitungwiza dufite umugambi wo kuzugurura umurimo w'Imana witwa Greenview tukaba dufite n'umuntu n'uwo mugambi wo kongera kugura undi mudugudu muri Kipinge okay muri Kipinge kandi mwavuze hari ibirometero 500 ubwo rero nyuma yaho nanone none ubwo hari muri Zimbabwe hanze dufite mission na vision yo kubasha kuvugurura umurimo mwaka utaha mu gihugu cyo muri Amerika mu mugabane wa Amerika aho dufite gahunda ko mwaka utaha tugomba kugurayo umurimo w'Imana hari abakozi b'Imana turiho turakomunikatinga aho kugira n'umurimo w'Imana cyane ko hano hari uburyo Imana yagiye yugurura mu byo tubayemo inangaha hariho gahunda ya United Nations yo kujyana abantu muri resettlement tugiye dufite abakozi b'Imana bafite abari muri za processes nimba warabibonye ejo twabivuzeho kwa mukozi Imana twasengeye twamuvuzeho ko tumwohereza tufite gahunda yo kumwohereza mu gihugu cya Amerika nka misiyoneri mbese bora mu komisiyona ngo mu komisiyona kugira ngo agende kandi siwe gusa hari n'abandi twizera ko mu gihe kidatinze Imana zafunga umuryango bakagenda ariko nubwo baba bataragenda
bivanye n'iby'Imana yatubwiye na gahunda tubona Imana igenda n'iby'Imana igiye dukorera twizera yuko bishoboka ko bikunda kubu hari abakozi b'Imana batandukanye turuganira ku munwa w'Imana infecte bamaze kutwaka imikorere yacu itorero bamaze kutwaka ibintu bitandukanye kugira ngo barushize kuryiga no kwisobanukirwa no gusenga Imana mu gihe kidatinze muzima tubabwira ko twari tangije yo noneho ku cyo mwarimu waje ati noneho mwadukomereza ku Burundi ati ku mwami aratangije Burundi i Burundi uti mwatangije gute kandi muri hano urabona bigora kumvikana ibintu itorero rifite dikota hano muri make mwafunguye itorero i Burundi kandi ejo burya nari mu nkuru cyane neza na tunose ahantu mwavuze ko rishobora kuba rigeze mu ntara eshanu niba esheshatu ndumva ko ne nakurikiye neza ubwo ndumva mwaduho clarité ubwo yo yitwa Vision Pentecostal Church in Burundi en fait tusibye ko nagakomeza gato ubundi mu Rwanda burira hari na makuru tutarabasha kugira kuko ni yaratangiye no mu Rwanda ni uvuga ngo ni turabasha kuvuga ngo tuyatangaze mu buryo bweruye na makuru tubasha kuzatanga twibikiye tubasha kuza abanyamuryango bacu ariko muri gahunda twizera ko naho zatwo muri make bwo process mwarazitanga twatanye mu process ntabwo navuga ko infecte arayo twatangiye twebwe ni bijyanye n'abakozi imana baba ariyo babumva amateka yacu dama aruko nyine ubwo itorero ryo ririmo ritangira irimo ryatangira ubwaryo ririjya ubwaryo riho ririjya ngo hari abakozi imana bari ubwabo muri abakozi imana twatangiye i Burundi hari abakozi imana itorero bari bafite n'ubundi ryari mu Rwanda ubwo rero mu Rwanda aho bari bakoreraga bamaze kuza bakajya i Burundi itorero bashyikiyemo bagashyikira muri Vision ubwo byabaye ngombwa yuko bahita babwira na bo bari basize mu Burundi ndo bano abantu bari impunzi mu Rwanda ariko bakaba bafite itorero basengeragamo mu nkambi mu Rwanda so ni ngombwa ngo abo ngabo rero nabo abayobozi babo bari batashye mbere yabo bahita binjira muri Vision Oba sanga vision yaratangiye bajoye na vision bajoye na vision nako abo rero byawe ngo ko bita babwira abakristo n'abayobozi bandi basize mu Rwanda bavuga ati rero twageze i Burundi ariko ubu twaze twinjira mu itorero ryitwa Vision twaze itorero rifite icyerekezo icyo kwagurwa bw'Imana mu buryo bukomeye twumva twakwana ryo ubu twana twaryinjiyemo tukwereza mpamvu namwe mugomba gutangira kugendera kuri gahunda ya Vision niyo tugiye kubageza urero batangiye kugenda kuri gahunda ya Vision administration ya Vision uko yubatse n'ibikorwa byayo n'imyizerere uburyo twarabahaye twahaye ubu Burundi kuko niho bariho barabakontrola muri aka kanya twe ntabwo turi ababakira ngo in charge ubu baracyari in charge yabo y'u Burundi okay none muri make okay na makuru reka twe kwinjiramo cyane ko ariko numva neza ko ukundi Imana ikora ni bitangaza nko twa umwazo mvugo ko mwafunguye za epoet n'ahandi ko byagiye twa ni bitanga nko ngo umukristo epoet yarabyaye kubyara ko umukristo bizana umushitsi umwe umushitsi umwe aragereza nabandi abandi bazana abandi birangira vision igezeyo so mu gihe yandi magambo Imana yabahuje n'abari Burundi abari Burundi nabo rero bavuga ati natwe ibi ntitwabyihanganira reka tubihuze nabandi tuziranye bari hariya ubona ngo itorero nuko riri kugenda ryijyana yes noneho ngarutse ku kibazo mwavuga ati rero mwahageze gute i Burundi mwageze gute i Burundi no uhamya burebure kandi bugufi ni burebure bukongera ukabona bugufi oya nacyo muduye rwose ya so nuvuga ngo nahoze mbivuga ngo ikintu cy'umurimo w'Imana ni ikintu cyoroshye wemeye kugikora ni ikintu kigoye iyo wanze kugikora nuko rero ngo mu murimo w'Imana muri vision dufite yacu muri Vision Pentecost kwa rukwagura ubwami bw'Imana mu kwagura ubwami bw'Imana tukagura umurimo w'Imana kugira ngo none ku isi muri uyu mwaka twari dufite intego yuko tugomba gukora ibishoboka byose itorero rikambuka umupaka rikajya mu kindi gihugu yari byari mu ntego twari dufite mu buyobozi bwacu
ubwo rero mbako nkanye nk'umuyobozi uri hagarariye uri kuriye iba ari task mu yandi magambo cy'arwanda iba ari inshingano zanjye ubwo zo gukora uko nshobe kose ngo biragende gute kugira ngo ryambuke nibyo icyo gihe rero ruvuga ngo iyo bimeze ukomeye kwitora ubwa mbere si iryawe ni ry'Imana habaho kubaza Imana Mana ni hehe ukayibaza hehe ushaka kudutangira ni hehe ni buryo ki biragenda gute mbese ni hehe hari abarushye ubona ko bakwiye kuruhuka bakeneye kuba vision Pentecost hari uburyo yabafashe yes urukubona so ubwo rero ikibazo uburyo nagisubiza mu buryo bworoshye nuko Imana yaduhuje n'abakozi b'Imana barafite itorero bari amaze ibyari amaze imyaka itatu bitangiye bari bamaze igihe kirekire basenga Imana bavuga ngo dukeneye umubyeyi wadufasha kugira ngo tubashe kuba twagera ku ntego y'Imana muri twebwe itorero ryariho rifite umurimo ryo rakora ariko ubwaryo rikawumva ko rifite kwifuza ko rikeneye umuntu w'umubyeyi basa bakiyumvamo ko barurijwe nuko hari batarashika neza bakeneye kurirwa yes bakeneye ababyeyi babo inkunga yabafasha bakazamuka bakabasha nabo kuba rwose bagera ku mugambi ku ntego y'umurimo w'Imana so mugihe rero Imana iduhuje nabo twasenze Imana itubwira yuko abo bantu ari Imana ibaduhuje nabo ko hari umugambi Imana ifite cyane cyane ko twe tugendera ku masezerano n'ibyo Imana ibaratubwiye Imana tuye gutora igiye kuzaryagura izarigeza hirya no hino ku isi ubwo rero tukimara kubona n'abakozi b'Imana twaraganiriye tubabaza ukuntu viziyo bari bafite tubaha viziyo yacu noneho mu nyuma dusanga ni abantu rwose bafite intego y'Imana dusanga ni abantu bafite iyerekwa ry'Imana dusanga ni abantu bafite umurimo w'Imana by'ukuri muri bo ariko ubona ko bakeneye gufashwa ikibazo abantu rero bakunze kugira benshi abantu bavuze gufashwa abantu bumva amafaranga ariko burya mu murimo w'Imana ikintu gikeneye cyane ifasha ni ikomeye cyane si amafaranga iki ifasha ni ikomeye cyane ni ideas ibitekerezo nibyo bintu bikeneye cyane mu kubaka umurimo w'Imana so ubwo rero indashyo natwabwiye abantu bavuga ati no mushobora kuba yenda mushaka ababyeyi ariko mukaba muri mind yenda mushaka abantu babaha amafaranga ahubwo ntabwo tuvuga ko amafaranga tutayabaha kuko data arayafite dukorera ariko icyambere dukwiye kubanza kuba twabafasha ideas uburyo umurimo wakubakwa uburyo itorero ryakabuka uburyo itorero ryakomera yes so ubwo rero mu ncamake ni uko byagenze turatangira processes zitandukanye dukora processes tumaze kwemeranya ko twabasha guhuza vision twabasha gufatanya umurimo w'Imana bakajya munsi y'ubuyobozi bwacu tukabagira inama tukabayobora mu nzira yo kwagwa ubwami bw'Imana bivuga ngo byabayeho gahunda yo kujya muri procedure zo kujya guhinduza itorero bari bafite muri leta noneho iriya muri leta procedure zose zirakorwa ubu rero itorero vision Pentecost riranditswe riremewe mu buryo bw'amategeko baciyemo ubwo nta kumwe murangije donc itorero ryaremeye byararangiye vision de mira komisi ndimo ndagira iminota yacu muri studio kuko tuba dufite gahunda nyinshi zigiye zitandukanye hanyuma ngira ngo tubashimire mushumba w'iki kiganiro ubutumwa bwa nyuma mu minota ibiri gusa mushobora guhereza umuntu udukurikiye umukristo cyangwa se n'utari umukristo ariko wakumva ikiganiro twarimo dutambutsa ni ubuhe ya ubutumwa naha abakristo baba ba Vision Pentecostal Church baba n'abakristo b'itorero rya Kristo hirya no hino ku isi babasha kudukurikira ni ukubabwira ngo Kristo ari hafi kugaruka ariko nagaruka azasanga warakoze iki nagaruka azasanga narakoze iki tukavuga ngo buri mukristo wese niyiyumve mu ishyaka ryo kuba yajyana ubutumwa bwiza ku bantu barushye ku bantu baremerewe kandi umukristo yumve yuko hari icyo yakora
kugira ngo ubutumwa bwiza bugere hirya no hino ku isi, kugira ngo Kristo azagaruke hari abantu benshi baruhutse bamaze kubona ibyiringiro bari batakaje ibyiringiro. Bakabwira ngo abantu nibave mu mibereho n'imitekerereze ya kera yo gushaka ikintu abantu bagufashisha aho gushaka ikintu wafashisha abandi. Uko abantu benshi gituma batagera kuri vizio zabo, aho navuga nko ku bayobozi nk'inama n'abayobozi b'amatorero cyangwa n'abayobozi bakora ibikorwa bitandukanye, igituma abantu benshi batagera kuri vizio ni uko usanga abantu bari gushaka ibyo abantu babamarira ariko badashaka ibyo bamarira abandi. Nuvuga ngo ni byiza ko uri umukozi w'Imana kugira ngo umurimo wawe Imana yaguhamagariye waguke, wigira inyota yo gushaka ibyo wafashwa n'abantu. Wishaka inyota y'abagira ibyo bagufasha, ahubwo gira inyota yo gushaka abo wafasha ukoresheje ibikeye ufite, urebe ko hari umuntu wagira neza akaruhuka akagira ibyiringiro yari atanze. Ya murakoze cyane mushumba, Imana rwose ikomeze kuba mu mugisha mwinshi cyane. Ntekereza yuko abari badukurikiye banejejwe n'ubusobanuro, banejejwe n'ikiganiro twagira, ndiko nicyo kwagura ubwami bw'Imana. Mushoreje ijambo ruvuga ngo uzaba warakoze iki Yesu nagaruka, ko yenda kugaruka. Ndabihuza n'ibyahishuwe rero 22:12 avuga ngo dore ndazavuga nzanye ingororano kugira ngo ngorore umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze, ari byiza cyangwa ari bibi, mu gihe cyose yari mu mubiri. Ubwo rero ndabona ko muri mu cyerekezo, turi mu cyerekezo twese cyo kugira ngo Kristo naze azasanga ubwami bw'Imana bukiriho ku isi. Murakoze cyane abari badukurikiye. Reka mushumba adusengere Imana ku muntu wese. Reka dushimana Mana ya Data wa twese, turagushimiye. Uri Imana wakunze abari mu isi cyane, nk'uko ijambo ryawe muri Yohana 3:16 bitubwira ngo ukugura ukuntu Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wawe ikeneye kugira ngo umwizere waze atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Mwami turagushimira ko natwe mu watoranije ngo bajyane ubutumwa bwiza twabonekanyemo. Turagushimiye rero kandi Mwami Imana kubw'uyu mwanya twari turi aha ngaha tuganira n'abanyamakuru baruhuka Gospel TV. Turagushimiye ku muhamagaro wabahaye wo kwamaza ubutumwa bwiza bwa Kristo. Turagushimiye ku ishyaka wabashyizemo ryo kugira ngo bagere ku ntego y'ubuzima bwabo bakiri mu isi. Kristo uri hafi kugaruka gutwara itorero, witeguye guhemba abagukoreye. Turasengeye umukozi wawe wese aho ari hirya no hino ukurikiranye kino kiganiro kandi n'abandi bose bari kugira ishyaka ryo kwamaza ubutumwa bwiza. Turasabye ngo imbaraga z'ijuru nizibane na buri wese ufite ishyaka ryo kwamamaza inkuru z'agakiza. Turasabye ngo amahoro yawe utanga akomeze kubonekana, cyane cyane ko turi mu mpera z'umwaka wa 2021 turi gusatura umwaka utari 2022. Turasabye uburinzi bwawe, turasabye abera bose mu mpande zine z'isi umutekano, kandi dusabira abera ngo uyu mwaka uzarangire mu mahoro, kandi twifuriza abitorero umugisha n'amahoro yawe byinshi mu mwaka 2022. Turagushimiye kugiye kudukorera mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu.